tugiye kuganira ku bintu bine bituma abantu badindira mu buryo bw'umwuka. Icya mbere, idini. Icya kabiri, ababyeyi bakubyaye ku mubiri. Icya gatatu, abaturanyi, abo mwaba muvukana cyangwa mutuye mu gihugu kimwe cyangwa mutuye mu karere kamwe. Icya kane, umuco. Reka ngusuhuze inshuti yawe ko umeze neza mu bisanzwe muri kumwe nanje Manakiza Edouard, abari mu Rwanda yambu shalom, abari mu Burundi yambu, abari muri Afrika mumva ikirundi ni kinyarwanda, tubabwira ngo turabakunda, kumva ikinyamurenge mwese turabakunda, muri inshuti zaguse mu Burayi shalom, abari muri Aziya shalom, abari ku mugabane wa Amerika shalom, abari ku mugabane wa Australia shalom, nkuko mubona kuri kamera za kumwe na Dr. Revera Pasiteri Mazibire Guraho. Muraho neza. Imana igumugisha cyane. Mwatangira musenga Imana. Mana data wa twese uri mu ijuru, turi imbere yawe, turagushimiye Uwiteka akora ugenga byose, niwe waremye isi n'ijuru n'ibirimo byose. Turabigushimiye, waturinze kuva muri iki cyumweru cyose kugeza uyu munsi wa none, twabonye ukuboko kwawe, ubihimbarizwe. Tugiye gusangiza bene data batugana kuri channel gusenga everyday ijambo ryawe. Reka ijambo ryawe ribarebere umutsima utera imbaraga. Reka ijambo ryawe rinyura imitima y'abantu benshi babashe guhindurwa naryo. Reka ijambo ryawe ribasha kwamamara mu mahanga yose, kugira ngo abatizera bose babashe guhindukira bitirirwe izina ryawe. Turagushimiye Mwami kubw'ubushobozi waduhaye mu isezerano Yesu Kristo yatanze, avuga ngo mugende mu mahanga yose muhindura abantu bose kuba bigishwa. Turagushimiye kuri abana natwe, atangira natwe, kandi iri jambo rigasohoza gahunda Yesu Kristo yadusigiye yo guhindura, mu izina rya Yesu Kristo, amena. Tugiye kuganira ku bintu bine bituma abantu badindira mu buryo bw'umwuka. Turaganira ku bintu bine bituma abantu badatera imbere, mbese mu buryo bw'umwuka. Twabivuga mu buryo bubiri. Ibintu bine bituma abantu badatera imbere mu buryo bw'umwuka, cyangwa se bituma abantu badindira mu buryo bw'umwuka. Icya mbere, idini. Icya kabiri, ababyeyi bakubyaye ku mubiri. Icya gatatu, abaturanyi, abo mwaba muvukana cyangwa mutuye mu gihugu kimwe cyangwa mutuye mu karere kamwe. Icya kane, umuco. Ibyo bintu bine biradindiza umuntu, akaba yakurikira ariko akadindira atabizi. Ntashobora gutera imbere icyo gihe iyo yadindijwe na kimwe muri ibyo. Turatangirira ku cya mbere, idini. Yesu Kristo ari kuza mu isi, ntabwo umugambi wari uwo kubaka idini, kandi yasanze hariho amadini atanu. Yasanze hari idini rya Hinduisme, asanga hari idini rya Buddhisme, asanga hari idini rya Zoroastrianisme, asanga hari idini rya Judaisme, asanga hari idini rya Animisme. None hazana ikintu cyitwa itorero baje kwita Christianisme, bakitirira idini ariko atari wo mugambi wa Yesu. Haza kuza noneho n'irindi ry'Abisilamu, iyo bita Isilamu, ryaje nyuma y'irya Christianisme. Ayo ni amadini arindwi dufite akomeye ku isi: Hinduisme, Buddhisme, Judaisme, Zoroastrianisme, Animisme, Christianisme na Isilamu, les musulmans. Nuba ngo bo baje nyuma idini rya Gikristo, ariko Yesu Kristo atangiza itorero, n'abantu babyise idini, ntabwo ryari idini ahubwo ni itorero, kuko biratandukanye. Ariko akaba yaratangije itorero avuye mu dini rya Kiyahudi. Nubanga bamubyaye n'Abayuda, kandi iryo ry'Abayuda ryabayeho ataravuka, agiye kuvuka barijya avukiramo. None hashagira umugambi wo gutangiza itorero. Itorero n'idini biratandukanye, kuko Yesu yatangije itorero ariko ntabwo yatangije idini. Abantu nibo babyise idini mu kumpamvu runaka turaza gusobanura. Yesu yatangije itorero. Hari itandukaniro ry'itorero n'idini, kuko idini ni uruhurirane rw'amategeko duhuza kugira ngo adushakire inzira cyangwa twubakire inzira yo kugera ku Mana, tukagezwa ku Mana n'amategeko yahimbwe n'abantu.
bitandukanye n'itorero, ko itorero ni ubugingo kandi itorero ni umubiri wa Kristo Yesu. Rero nta wabonera ubugingo mu idini, ahubwo ubugingo bubonerwa muri Yesu, kuko ari we mutwe w'itorero n'itorero rikaba umubiri we. Umugambi wa Yesu rero wari wo gutangiza itorero, ariko kugeza mu mwaka wa 380 mu kinyejana n'uvango cya 4, abantu babona ko nibagumya kuryita itorero batazabonamo inyungu. Ubundi umugambi wo kwita itorero idini ni wo gushakamo inyungu Yesu Kristo atateguye. N'uvango bashatse inyungu mu itorero irabura, babona ko nibabyita idini barabonamo ya nyungu bifuza. Nizo mpamvu Christianisme baje kuyita idini, ariko ntabwo yatangiye ari idini. Idini rero riradindiza cyane. Yesu Kristo avuga iby'abafarisayo, Matayo igice cya 15 umurongo waho wa 8 n'uwa 9, haravuga ngo aba bantu bampimbarisha iminwa yabo, ngo ariko imitima yabo ikamba kure, ngo bansengera ubusa, kuko inyigisho zabo ari amategeko y'abantu. Nuvuga ngo iyo wumvise ngo idini, wumva amategeko y'abantu. Idini umva amategeko y'abantu. Naho iyo ari ubuyobozi bwa Kristo Yesu bihinduka ubugingo, kandi Yesu Kristo niwe utanga ubugingo. Idini rero ntabwo ritanga ubugingo ya. Hinduisme ntabwo itanga ubugingo, Buddhisme ntitanga ubugingo, Zoroastrianisme ntitanga ubugingo, Judaisme ntitanga ubugingo, Islamu ntitanga ubugingo, yewe na Animisme ntitanga ubugingo. Ariko Christianisme yo yiswe itorero kugira ngo itange ubugingo. Abantu bayikomeza mu dini, bituma none abantu baherana bashiramwe amategeko y'abantu, ariko ntabwo byari byo. Ahangaha rero idini kuko ari amategeko y'abantu, usomye Abaroma igice cya 10 umurongo wa 1 kugeza ku wa 4, ni ukuvuga ngo abantu iyo bahinyuye gukiranuka kw'Imana bakihimbira gukiranuka kwabo, nibwo noneho bubaka ikintu gikomeye cyitwa ngo idini. Ririya jambo ryanditswe mu Byahishuwe igice cya 18 umurongo wa 4 havuga ngo bwoko bwanje musoke muri uwo mudugudu witwa Babuloni, mudafatanya n'ibyaha byabo, mukazahabwa ku byago byabo. Ntabwo ijambo ry'Imana rivuga ngo niba uri mu dini urivemo, ntariko ijambo ry'Imana rishaka kuvuga. Ahangaha kuvuga ngo bwoko bwanje murisohokemo, ntari ugusohokesha amaguru n'umubiri, ahubwo ni ukudashira ibitekerezo byawe kuri ayo mategeko y'abantu yubatse iryo dini. Subiremo, ntabwo gusohoka muri Babuloni ari ukuvamo n'amaguru yawe, nkuko bamwe bavuga ngo ni mubavemo. Ya kuvuga ngo mubavemo, nuvuga ngo mwifokasinga, mwishira ibitekerezo byanyu ku mabwiriza yubatse iryo dini, kuko ayo mabwiriza yatanzwe n'abantu. Ahubwo mwihuza ibyo bitekerezo byanyu mu bigarurire kuri Kristo, kuko Kristo ari we wenyine ubasha kubatura. Ahangaha rero abantu bavuga ngo gusohoka ni ukuba mu madini akomeye manini, gusohoka gusohoka ni ukudashira ibitekerezo ku mategeko yahimbwe n'abantu yubaka idini. Amadini rero ni menshi, ariko ahangaha urasanga abantu bashaka kugaragaza ko ubugingo ushobora kubageza mu ijuru bwaturuka mu dini runaka. Oya, ntabwo Yesu yasize avuze ngo tuba Abagatulika. Oya, ntabwo Gatulika yageze umuntu mu ijuru. Christianisme yitwa itorero, ukemera ko Yesu Kristo ari umutwe waryo, wagera mu ijuru, kuko Yesu ari utanga ubugingo, ni utanga ubwo bugingo. Rero ntabwo Katolika itanga ubugingo, ntabwo Abariteriye batanga ubugingo, Abaprotestanti bitwa abagorozi muri rusange ntibatanga ubugingo, Abagirikane ntibatanga ubugingo, ari bitwa Abagatulika ari bo bita Abagatulika bo mu Bwongereza. Aba Anabatiste ntibatanga ubugingo, Ababatiste ntibatanga ubugingo, Abametodiste ntibatanga ubugingo, Abadivantiste ntibatanga ubugingo, Abahamya ba Yehova ntibatanga ubugingo, Abapantekote ntibatanga ubugingo, yewe n'Abadivantiste umunsi wa karindwi ntibatanga ubugingo. Bari aba Madame White. Hari Abadivantiste ibyo bita Eglise Chrétienne Adventiste du Premier Jour ya William Mirere, yatangiye 1831, ariko hakaba na Eglise Adventiste du Septième Jour atangiye 1846. Abo bose ntabwo batanga ubugingo. Nta ikintu cyose cyarangije kujamwe amabwiriza y'abantu ntabwo gitanga ubugingo. Oya,
nshaka kuvuga ko kuba mu budini washira ibitekerezo byabo ku mabwiriza yatanzwe n'abantu ntabwo ushobora gutera imbere mu buryo bw'umwuka. Narizo mpamvu Yesu Kristo yavuze ngo ubu bwoko bumpimbarisha iminwa yabwo ariko imitima yabo ikamba kure, bansengera ubusa kuko inyigisho zabo ari amategeko y'abantu. Yesu Kristo ari gutangiza rero kirisiyanisime, yasanze idini rya judayisime rifite amashami 5 ariyo yarwanye nayo kugira ngo atangize itorero ry'ubugingo. Hari idini ishami ry'abafarisayo bagaragazaga gukiranuka kwabo mu masengesho, hari abasadukayo batizeraga kuzuka ndetse bakundaga no kuja mu nzego za politike, hari abanditsi bari abahanga bazi gushishoza bakandika amategeko, hari abazeroti b'abarwanyi bitaga abakura nkota, hari abaseniya bibabazaga kugira ngo bashake Imana, baje gukomokaho n'ishami ryitwa abasitoyiko babandi bibabaza cyane kugira ngo imitima yabo igere ku Mana banyuze mu nzira yo kwibabaza. Abafarisayo bagasenga cyane babita indyarya, abasaduka bagakunda politike ntibizere kuzuka, abanditsi bagakunda kwandika amategeko, abazeroti bakomoka mu ishami ry'abamakabe nibo bakura nkota, ndetse basekuruza babo nibo barwanya intambara yo kubohoza urusengero rwubatswe na Zerubabeli na Ezira na Nehemiya na Yoshua, nibo bafashe iya mbere yo kubohoza. Bari bakomoka ku mutambyi witwa Matatiya, akagira abahungu 3, umwe witwa Yuda Makabe na Yonatani na Simoni. Niho abakura nkota batangiye gukomoka kugira ngo bazubake itsinda ry'abazerote. Abo bose rero usomye muri Mateyo 23 igice ca 13 urasanga abafarisayo n'abanditsi ari indyarya. Usomye Mateyo 22:23 urasanga abasadukayo bakunda politiki ariko batizera kuzuka. Usomye muri Mateyo igice ca 10:1-11 urasanga abazerote ari bakomoka kuri abo bakura nkota n'abarwanyi. Usomye noneho aba Yeseniya muri Antiquité Juive igice ca 4:14 urasanga ari abantu bibazaga bava muri judayisime kugira ngo begere Imana. Ibyo byose Yesu arwana nabyo, kuko abafarisayo ntabwo bari baziye gukiza abantu no kubohora abantu, abasadukayo memema ntabwo bari baje gukiza abantu, abanditsi naho kwari ukwandika amategeko adakiza abantu, abazerote kwari ukurwana bitari kubohora abantu, abayeseniya kwibabaza, kutagira gahunda, kutagira ico gutanga. Ara mu byakozwe n'intumwa 12:18 hari abantu bitwa abasitoyiko n'abaepikureo. Abasitoyiko bageraga ku Mana banyuze mu nzira yo kwibabaza, n'aba epikureo bagera ku Mana banyuze mu nzira y'ibinezeze yo kwinezeza, basa n'aba edoniste. Ni ukuvuga ngo aba bose Yesu yarwanye n'abashaka kugira ngo azane ikintu cyitwa itorero rihesha ubugingo. Umuntu rero mu dini aradindira, ntabwo atera imbere mu buryo bw'umwuka. Ariko iyo ugiye kuri Yesu, kuko ari utanga ubugingo, utera imbere mu buryo bw'umwuka, kuko ari we uhagarariye itorero ritanga ubugingo. Ahangaha rero icya kabiri kidindiza ni ababyeyi. Ababyeyi baradindiza bakubyara ku mubiri. Ijambo ry'Imana muri Tangiriro igice cya 2:24 haravuga ngo umuntu azasiga se na nyina asanga umugore we babana karamata. Ahangaha hari abantu babana karamata n'ababyeyi kandi atari itegeko ry'Imana. Abantu benshi bashaka kubana karamata n'ababyeyi, ni ukuvuga ngo agakurikiza amabwiriza n'amasekuruza yahawe na base atagomba kurengaho, ku buryo hari n'ibihugu bimwe na bimwe n'uturere tumwe na tumwe aho ababyeyi bakirambagiriza abana babo. Ni ukuvuga ngo iyo umubyeyi wawe akurambagirije ni ukugira ngo ubane n'abakaramata kandi we kuzava mu muco we. Ahangaha ababyeyi nabo baba inzitizi. Dusomye muri Mari ku igice ca 3:34-35 Yesu ari kumwe n'abigishwa be, nyina na bene se baje kumushaka. Bageze aho bari bicaye bahagarara hanze, none abigishwa bababonye niho baje kumwongora bati nyamara uriyicaye ngo uri kwigisha ariko nyoko na bene so baragushaka.
ijambo ry'Imana riravuga ngo bararanganya mwamaso, aravuga ngo ba mama ninde, bene data ni bande muri kuvuga. Haravuga ngo umuntu wese ukora ubushake bw'icyo data ashaka, uwo niwe mwene data, uwo niwe mama, uwo niwe mushiki wanje. Nuvuga ngo Yesu yubahaga ababyeyi be kurusha abandi bantu bose, ariko ntabwo yabarutishaga Imana. Ikindi noneho rero ntabwo yakurikizaga amasekuruza yabo. Nicyo mpamvu yababwiye ngo igihe kirageze kugira ngo mbe mu nzu ya data. Usomye muri Luka 2 utangire ku murongo wawo wa 42 ukaza kuri 46 bamushaka. Nyina aramubwira ngo twari tumaze iminsi 3 tugushaka, wabagahe watubabaje ibintu byinshi. Ariko aravuga ngo ntabwo mwari muzi ko igihe kigeze ngo mbe mu nzu ya data. Igihe kirageze kugira ngo mbe mu nzu ya data. Nukuvuga ngo ntabwo Bibiliya twe itubwira ngo tubana akaramata n'ababyeyi bacu. Hari ibintu bitatu ijambo ry'Imana riduteye kubana na by'akaramata gusa. Kubana n'umugore mwashakanye cyangwa umugabo mwashakanye akaramata nibyo byemewe. Kubana n'Imana akaramata nibyo byemewe. No kubana n'ubutaka wasigiwe naswo kuko yabuguhaye ngo ugende. Ntabwo yaguhaye ngube muri we, ubwo yaraguhaye aragusezerera, aragucutsa, aravuga ati genda nawe wubaka umuryango. Usomye Itangiriro 2:24 tubana akaramata nabo twashakanye. Usomye Zaburi ya 91 umurongo wa 14 tubana akaramata n'Imana. Usomye Kubara 36 umurongo wa 9 tubana akaramata n'ubutaka twasigiwe na ba data kugira ngo dutandukane nabo. Nibyo bitatu gusa. Ariko ntabwo babana n'ababyeyi be akaramata. Ariko ababyeyi benshi baje bishimira ko abana babana n'abakaramata kugira ngo babatoze umuco n'amasekuruza bakomora kubo bakomokaho. Nakaga hari abakirambagiriza abana babo, abana bo ntibihitiremo, bakabubakira imiryango bategeka. Nukuvuga ngo bakayubakira muri bo. Iyo urambagirije umwana wawe uba wubakiye umuryango we muri wowe, kandi agomba kugusezera agasanga uwo bazabana akaramata. Ntabwo ari we muzabana akaramata. Kandi ririya jambo rivuga ngo umugabo azasiga se na nyina asanga umugore bazashakana banakaramata, ntabwo rihaye uburenganzira umugore we kuguma iwabo. Ngo noneho umugabo ava iwabo asanga umugore we iwabo. Ya n'umugore nawe azasiga se na nyina asanga umugabo we babana akaramata, bombi bazasiga kugira ngo babana akaramata. Nukuvuga ngo ababyeyi rero iyo bashaka kukubakira muri bo barakudindiza mu idini kuko utarenga imbago z'ibitekerezo byabo n'imyizerere yabo. Icyambere baguhata umuco wabo, icyakabiri bashobora no kuguhata idini yabo. Nukuvuga ngo ingabano bagarukiyeho akaba ariho nawe ugarukira kuko bashushize mu idini bemera, ntabwo uzarenga ibyo bemera. Ahangaha nicyo kibazo gihari, ababyeyi nabo baradindiza. Yesu rero baramubwira batari kugushaka haguruka tabara, ati ntabwo aribo ba mama mvuga, ba mama na bene data nimwe. Abakurikiza ubushake bw'Imana aho baba ari hose abo nibo nakwita mama na data. Ntabwo yaratutse nyina, nta nubwo yaratutse bene se, ahubwo yarashaka kuvuga ko mu buryo bwo kwizera Imana atari mu mbago z'ababyeyi. Ntabwo ari ukuvuga ngo Mariya yari umupagani, oya, ntabwo ariko twavuga. Ariko Yesu kuko yari yizeye kandi akaba ari umwana w'Imana rukwe, yashatse kuvuga ko atari mu mbago z'imyizerere y'ababyeyi be. Ahangaha icya gatatu gidindiza abantu ni abaturanyi. Muri Mariko igice cya 6 umurongo waho wa 4 haravuga ngo umuhanuzi ntabura icubahiro keretse mu gihugu cy'iwabo, keretse mu baturanyi be, keretse mu bwoko bwe, keretse mu nzu ye, keretse mu bwoko bwabo. Nta handi umuhanuzi ashobora kubura icubahiro. Ahangaha Yesu yavuga ko ubutumwa bwiza abantu batanga bugomba butandukanye n'ubutumwa butanzwe n'imiryango n'igihugu. Hari igihe igihugu gitanga ingabano, hari igihe akarere gatanga ingabano, hari igihe ubwoko butanga ingabano z'ubutumwa bwiza. Ariko Yesu itegeko rikomeye ari bita inshingano ikomeye, the great commission, niyo kuvuga ngo twe guhera mu gihugu gusa, twe guhera mu bwoko gusa, twe guhera mu karere gusa, twe guhera mu miryango gusa. Aravuga ati nuko rero ndahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi.
mugende muhindura amahanga yose, ntari uguhindura igihugu kimwe, ntari uguhindura ubwoko bumwe, muhindura amahanga yose kuba abigishwa banje, mubatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, mubibutsa ibyo nabigishije, nanjye nzagumana namwe kugeza ku mpera y'isi. Iri sezerano ni iryo kurenga ubwoko, ni iryo kurenga akarere, ni iryo kurenga igihugu. Igihugu rero gishobora kudindiza iterambere ry'ubutumwa bwiza wumvise, akarere ukomokamo byadindiza ubutumwa wumvise, ubwoko ukomokamo byadindiza ubutumwa bwiza wumvise, kuko bashobora kubwira ati shahu ugiye mu muco utari uwacu, bakagushyiraho iterabwoba, ubutumwa bwiza bukadindira. Nshaka kubabwira ko igihugu kidindiza ubutumwa bwiza, akarere kadindiza ubutumwa bwiza, ubwoko budindiza ubutumwa bwiza, n'umuryango udindiza ubutumwa bwiza. Iyo utabisohotsemo rero ukurikiza inshingano ikomeye Yesu Kristo yadusigiye yo gusohoka, yo kugenda, yo guhindura amahanga yose, uradindira ukadindirira muri iyo nzu, ukadindirira muri uwo muryango, ukadindirira muri ako karere, ukadindira muri ico gihugu, ntusohora ubutumwa bwiza bwemewe na Grande Commission yo kuja mu mahanga yose. Ico gihe rero udindira utabizi. Abantu benshi baravuga bati turabahamya ba Kristo iyo bicaye mu rusengero, ariko nkabaza ndese ni isezerano ryo kubahamya ba Kristo n'ukwicara hamwe? None si inshingano ikomeye ko abantu bakirirwe bamamaza ishimwe mu mahanga yose? Muri Petero ya mbere 2:9 haravuga ngo ariko mwebwe muri abatambyi b'ubwami, muri ubwoko bwatoranijwe, muri ishanga ryera, muri abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'abahamagaye, ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo w'abitangaza. Ubutumwa bwiza si ubw'igihugu kimwe, ubutumwa bwiza si ubw'akarere gusa, ubutumwa bwiza si ubw'umuryango, ubutumwa bwiza ni ubw'isi yose. I Yerusalemu, i Yudaya, i Samariya, kugera ku mpera y'isi. Ni ukuvuga ngo kuva mu gihugu cyawe ugatwara ubutumwa ukabwinjiza mu mahanga yose. Iyo rero ugendeye mu mbago z'akarere, n'imbago z'ababyeyi, n'imbago z'igihugu, n'imbago z'umuryango, ntabwo wamamaza ubutumwa. Turi kuganira ku bintu bine bidindiza iterambere mu mwuka y'abakristo mu mwuka. Icya gatatu ni abaturanyi, nibyo twaze turi kuvuga, kugira ngo urenge ingabano zaho uturiye kandi wuzuze inshingano Yesu Kristo yadusigiye. Ahangaha icya kane kidindiza umuco. Umuco uradindiza cyane. Hariya mu Bakolosayi igice cyaho ni icya 2 ku murongo wa 8 haravuga ngo mwirinde hatagira ubanyagisha ubwenge bw'abantu. Mwirinde hatagira ubanyagisha ibihendo by'ubusa, bikurikiza imihango y'abantu. Iyo benshi basigiwe na basekuruzaho akarande, bikurikiza imigenzereze ya mbere y'ibyisi, bidakurikiza Kristo. Umuco karande, umuco karande uradindiza, umuco karande uradindiza. Hariya mu Bakorinto ba mbere igice cya 2 ku murongo waho ni wa 22 kugeza kuri 23 haravuga ngo twabatuwe na Kristo, none haravuga ngo iyo abari mu bubata bw'ibyaha babatuwe n'umwami wacu bahindukira imbata z'umwami wacu. Iyo abari mu mudendezo bahamagawe n'umwami wacu bahinduka imbata za Kristo, nubwo bari mu mudendezo w'isi. Noneho rero ijambo ry'Imana rivuga ngo mwe kuba imbata z'abantu, ahubwo mu imbata za Kristo. Ku ijambo ry'Imana muri Yohana 8 igice cya 36 haravuga ngo umwana n'aba batura nibwo muzaba mubatuwe by'ukuri. Ntabwo idini ribatura, ntabwo akarere kabatura, ntabwo umuryango batura, ariko umwana w'Imana Yesu Kristo naba batura ngo muzaba mubatuwe by'ukuri. Umwana w'Imana naba batura muzaba mubatuwe by'ukuri. Nizo mpamvu gukurikiza ubwenge bw'abantu, nizo mpamvu gukurikiza imihango twahawe n'abantu, nizo mpamvu gukurikiza imihango abantu basigiwe na basekuruza ho akarande, ntabwo byazamura umuntu ngo bimukure mu bubata bw'ibyaha. Akenshi na kenshi usanga abantu benshi bagendera mu mategeko n'amabwiriza y'idini runaka. Hari aho ushanga gusanga abantu bari kurya urukwavu, abantu bamwe bagahamuka, abandi basanga umuntu ari kurya ingurube bagahamuka.
bagaterwa ubwoba n'inyigisho n'amabwiriza by'abantu. kandi Pawulo urebye mu Baroma igice cya 14 yasobanuye neza ayo magambo. Aravuga ngo udakomeye ni mu mweberera ry'imboga nsa, ariko ukomeye mu mureke arya byose, ariko urya byose ye guhinyura utabirya, n'utabirya ye guhinyura ibirya byose. Hariya ni byanditswe mu Baroma 14, utabirya ye guhinyura ubirya, ubirya ye guhinyura utabirya, ko twese twabatuwe na Yesu. Iyo rero umuntu agendeye muri iyo mihango imubaha karande, kandi ako karande kakaba karasigiwe na ba sogokuruza, kakamwomaho akadindira mu buryo bw'umwuka. Ibintu bine bituma abakristo badatera imbere mu buryo bw'umwuka nibiye: ni idini, n'ababyeyi, n'abaturanyi. Abaturanyi mvuga ni ab'umuryango, ni ab'akarere, ni ab'igihugu, ndetse ni umuco abantu basigiwe na ba sekuruza h'akarande bikurikiza imigenzereze y'iby'isi bya kera bidakurikiza Yesu Kristo. Ariko umwana naba batura ngo muzaba mubatuwe by'ukuri. Ahangaha rero twirinde kugendera ku mabwiriza y'amadini, ahubwo tugendere kuri Kristo. Ko Kristo niwe wenyine utanga ubugingo kandi niwe ubatura. Abantu benshi bari mu madini akumva ko agakiza kaboneka muri iryo dini, aracari mu bubata bw'idini, ntarabaturwa na Yesu. Kuva mu idini rero si ukurisohokeshamwo amaguru, ahubwo ni ukudashira ibitekerezo byawe ku mategeko yatanzwe n'abantu, amabwiriza. Nababwiye ko Christianisme bahise idini ryari muri 380 ariho igihe cha Papa witwa Damaze, niho abantu batangiye kuvuga ngo idini torero baryite Gatulika. Bamaze kuryita Gatulika binjizamo amabwiriza y'abantu. Amavugururaje abagatulika barabatuka ngo muri abaporoso, ariko bo baza baritwa abagorozi, bakora amavugurura ya reformation. Noneho nabo bashiraho amategeko y'abantu. Aba anabatise bafite amategeko y'abantu, ababatise bafite amategeko y'abantu, abariteri bagira amategeko y'abantu, abakarimisme bagira amategeko y'abantu, abagirikane bashiraho amategeko y'abantu, abametodiste na amategeko y'abantu. Nizo mpamvu babyise metode. Metode y'ukuri tangwa na Yesu ni umwuka wera, ntabwo metode ari amategeko y'abantu. Metode ni umwuka wera, ukawumvira akakuyobora. Iyo ushizeho metodiste rero ukawasemo amabwiriza n'amategeko y'abantu, bihinduka idini. Iyo ushizeho ngo adventisme bihinduka abategereza, bihinduka idini. Iyo hari amabwiriza y'abantu bijijemo bihinduka idini. Ubwo rero ndasabira bene data ngo muve mu bitekerezo by'idini, muri bebo nk'abana b'Imana babatuwe na Yesu Kristo, ariko mwiribamo nk'ababatuwe n'idini, kugira ngo wumve ugize ubwoba utekereze ko ntacu ufana n'uwo murindi dini. Oya, uwo murindi dini mugira ico mupfana niba mwarabatuwe na Yesu, kuko iryo dini urimo ntabwo ari ryo rizakubatura, ahubwo Yesu Kristo utanga ubugingo niwe mutwe w'itorero ryose. Ijambo ry'Imana mu Bakolosayi utangire ku murongo igice cya 2:6 haravuga ngo mugendere muri we, mushoreye imizi muri we, mwubatswe muri we, mukomeje no kumwizera. Nico gihe niho muzabaturwa by'ukuri. Imana yacu dusange tumenye twese, hari byinshi bishobora kukudindiza, si ibyo bine gusa, ariko navuze bine bikomeye bidindiza abantu ntibatera imbere mu buryo bw'umwuka. Ni idini, n'ababyeyi, n'imiryango n'abaturanyi, noneho ni umuco twasanze bakurambere bacu babayemo ubategeka. Byinshi biva no muri animisme nimwo bikoboka. Imana idufashe dukomere, tugendere muri Yesu, dushorere imizi muri we, noneho twubakwe muri we, kandi tumwizere kugira ngo tubaturwe by'ukuri. Mushobora kuba muri mu madini atandukanye yitwa amazina atandukanye, ariko mwese mwarabatuwe na Yesu. Cyangwa se mushobora kuba muri mu madini atandukanye, mwarabatuwe n'amadini yanyu, ico gihe murahigana, murarwana, muratongana. Hari byinshi muba mupfa kuko muri kugendera mu mategeko yubatswe n'abantu, kandi abantu batari bamwe.
Imana yacu idusange kandi dukomeze kugira ngo twubake kuri Yesu mu izina rya Yesu Kristo. Amina. Basi reka tugushimire tugube Imana iguhe umugisha. Hari ikintu usobanuye neza muri iyi minsi, hari inyigisho nyinshi z'ubuyobe abantu barimo barigisha ngo basohoke, ngo abantu basohoke mu madini, ngo basohoke mu matorero, ngo basohoke, ngo barayobye bagatanga n'ibimenyetso n'ibindi. Ariko paseri ubisobanuye neza, avuze gusohoka ntabwo ari gusohokesha amaguru, ni gusohoka mu bitekerezo ariko ukaguma ahantu uri. Basi turagushimiye rwose kuri iki kintu kibaye clear. Nshuti yanje ukurikira ikiganiro kukigeza ku bandi, warokora umuntu umwe, warokora babiri, warokora batatu barimwo bayoba n'izi nyigisho canke badindiye kubw'ibintu pasiteri bine abitubwiye. Reka tugushimire pasiteri, sinzi ko ari ikintu wakongeraho. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Ushobora kuba bwa mbere tugusaba gukanda subscribe kugira ngo uzaze ubona ibiganiro byacu bitakugoye, cyangwa ukore sabone. Tugusaba kugeza iki kiganiro ku nshuti yawe, wagisharinga mu magurupe, uzaba udufashije kwamamaza ubutumwa bwiza. Ikiganiro naho gutaha. Shalom shalom. Shalom.